Ndagushuje cyane mu izina rya Yesu Kristo, weho mwene data mushiki wacu wamaze gukora subscribe kuri channel yacu ya VPMSPS. Urasuhuzwa na missionary Kiza Benjamin. Nkuko bisanzwe rero nanone turakubwira ngo twakomeje tubagezaho amwe mu magambo abasekuruza b'Abisiraheli bagiye bavuga mbere yuko bapfa. Bibiliya tugaragariza amagambo Yakobo yavuze agiye gupfa ahesha abo bantu umugisha, ariko ntagi tugaragariza amagambo abo bo ubwabo bavuze bagiye gupfa nabo bahesha imigisha abana babo. Uyu munsi rero twabateguriye amagambo Dani yavuze agiye gupfa. Dani yatanze impuguro nyinshi cyane ku bijyanye no kwirinda umujinya no kwirinda kubeshya. Twibukiranye yuko se Yakobo yari yaramuhesheje umugisha avuga ngo Dani azacira abantu b'imanza ubwo ari umwe mu miryango y'Abisiraheli. Dani azaba inzoka mu nzira n'incira mu kayira, irya ibinono by'ifarashi, uhekwa nayo akagaranzuka inyuma akagwa. Uwiteka, ntegereje agakiza kawe. Aya niyo magambo ya Dani iyo yabwiye abahungu be mu minsi ya nyuma mbere y'uko apfa mu mwaka w'125 w'ubukuru bwe. Yahamagaye abamukomokaho bose nuko arababwira ati, nimwumva amagambo yanjye bana ba Dani, mwumva amagambo ya nyuma ya Dani. So nabonye mu buzima bwanjye bwose ko gukoresha ukuri binezeza Uwiteka, kandi menya ko kubeshya n'umujinya ari bibi kuko bizanira umuntu bibi bindi byose. Ndagira ngo mbabwire ntababeshya uyu munsi bana banjye ko nishimiye urupfu rwa Yosefu wari umuntu wakiranukaga, kandi nanejejwe n'igurishwa rye kuko data yamukundaga, kandi kuko yamukundaga kuturusha, kuko umwuka w'ishyari wambwiye uti nawe uri umwana wa Yakobo, kandi umwuka wa Satani warambwiye uti fata inkota wice Yosefu maze turebe uko se azakomeza kumukunda yamaze gupfa. Mbese nk'uko ingwe irya umwana w'ihene, niko numvaga nagenza Yosefu. Ariko Imana yaramurinze, sinigize ngira ubwo mubona turi twenyine ngo nsohoze inama zanjye ngo mwice mbe nsembye amoko abiri y'Abisiraheli, Abamanase na Befurayimu. None bana banjye ngiye gupfa, ariko ndababwira ukuri ko nimutirinda umwuka wo kubeshya n'umujinya ngo mukunde ukuri no kwihangana muzarimbuka. Hariho ubuhumyi mu mujinya, kuko nta munyamujinya n'umwe wihanganira umuntu uvuga ukuri naho yaba umugabo cyangwa umugore, ahubwo abafata nk'abandi banzi bose. Naho yaba ari mwene se azi neza, naho yaba ari umuhanuzi w'Uwiteka aramusuzugura, naho yaba umuntu w'umukiranutsi ntamwubaha, naho yaba umukiranutsi ntamwitaho namba, naho yaba inshuti ntayumva rwose, kuko umwuka w'uburakari uba umwuzuyemo nk'inshundura z'ibinyoma, akamuhuma amaso y'umubiri kubeshya kukuzura ibitekerezo bye, ntabashe kugenzura ibyo akora, nuko akuzurwa n'ishyari ry'umuvandimwe we. None rero bana banjye, murangwe n'urukundo, mwirinde umujinya n'uburakari, kandi nimuvugana n'abantu ntimukabyutse uburakari bwabo. Niba hari umuntu ukuvuze nabi ntukihutire kurakara. Nuko rero bana banjye, mwumvire amategeko y'Uwiteka muyakomeze, muve mu burakari mwange kubeshya kugira ngo Uwiteka abe muri mwe, kandi Satani azabahunga. Muvugane ukuri umwe n'umuturanyi we kugira ngo mutaba mu rujijo, ahubwo mube mu mahoro, mufite amahoro aturuka ku Uwiteka. Mukunde Uwiteka ubuzima bwanyu bwose, kandi mukundane na bagenzi banyu, kuko nzi ko mu gihe cy'imperuka muzava ku Uwiteka mutererewe kurakara. Azarwanya Yuda ariko ntazatsinda, kuko umujinya uzabaho mwese,
kandi nihagira umuntu uva ku Uwiteka agakora ibyangwa by'abanyamahanga mugasambana n'abagore baho, umujinya w'Uwiteka uzabazaho. Kuko nasomye mu gitabo cya Enoki umukiranutsi k'umwami w'uwo azaba Satani, kandi k'umwuka w'ubusambanyi uzaba kuri bene Lewi ukabatera gukora ibyaha bizabatandukanya n'Imana, bikabakurura ibyago byose by'Abanyegiputa n'ingaruka zose zigwira abanyamahanga, mugatwarwa bunyage. Ariko nyuma muzagarukira Uwiteka, azabagirira ibambe, abagarure mu bwiza bwe, abategekera amahoro, kandi mu muryango wa Yuda n'uwa Lewi hazavamo agakiza n'ubutambyi. Muzakomeze kubaha kandi mukomeze kugendera imbere y'Uwiteka mutariho umugayo. Maze amaze kuvuga ayo magambo yose arabasoma, asinzira ubuticura, nuko abana be babika amagufwa ye kugeza ubwo bayatwariye i Kanani mu mva za basekuruza, kandi byose Gadi yabavuzeho byose bisohora kuri bo. Ngayo nguko rero, ayo niyo magambo Gadi yavuze agiye gupfa. Uwo niwo murage yahaye abamukomokaho bose. Tukakubwira ngo nshuti yacu, nimutarakora subscribe kuri iyi channel, kora subscribe. Naho utaha mwari kumwe na missionary Kiza Benjamin. Bye bye.